Ibihe byiza kuri wowe udahwema kudukurikirana umunsi ku wundi, ni iby'agaciro. Komeza uzajye dukurikirana, bityo imari yose uzajya dushyira kuri YouTube channel yacu uzajya uyibona mu ba mbere gatanu kuri gatanu. Icyo usabwa nta kindi, ni ugukora subscribe kuri iyi channel kugira ngo mukomeze kukubwira nyine buri mari yose uzajya dushyiraho uzajya ubona mu ba mbere igihe tukishyiraho neza neza. Twebwe twitwa Nzuri Business Group Limited. Nkwifurije kugubwa neza ahantu hose uherereye. Tuba tugufitiye imari nyinshi cyane, yaba inzu zikodeshwa, inzu zigurishwa, ibibanza ndetse n'indi mitungo yose itimukanwa. Waramutse ushaka kugura kimwe muri ibyo maze kukubwira haruguru, watugana ubundi tukakurangira bimwe mu bibanza cyangwa se amazu meza cyane ndetse bidafite ikibazo na kimwe. Nawe ushaka kugurisha, tugane tube twagufasha kubona abakiriya mu gihe gito cyane, bityo umutungo wawe ufite tuwugurishe kandi mu gihe gito cyane bidatinze. Uyu munsi rero tugufitiye inzu nziza iherereye i Masaka, hafi y'ibitaro by'Abashinwa, hafi neza ya kaburimbo. Ifite ibyumba bine nk'uko muri kuyibona. Ifite ibyumba bine nyine, ifite salon ndetse ikagira na salle à manger, ikagira ndetse na toilette, ikagira na stock. Iyi nzu kandi ifite parikingi ndetse na jardin. Irahendutse cyane kuko igiciro cyayo ni miliyoni 25, ariko zishobora no kuganirwaho. Nk'uko muri kubireba ku mashusho, ni inzu nziza twakurarikira kugura ndetse ukaba uguze neza. Ntabwo ihenze. Ubwo rero twaguhuza na nyirayo, ubundi mukavugana uburyo bw'amafaranga, agakuraho makeya. Uramutse ushaka ibindi bisobanuro kuri iyi nzu, wahamagara 0788486797 cyangwa ugahamagara 078230123. Ushobora no kutugana aho dukorera, ni hano ku Muhima, hafi y'inyubako yahoze ikoreramo Yamaha, neza neza muri feruje zo ku Muhima. Iyo uhageze uhita ubona inzu y'amatafari ahiye yanditseho Shema House, ubundi ukayigana. Niho dufite biro, uhita utubona neza neza muri iyo nzu y'amatafari ahiye yanditseho Shema House. Ushobora kandi no kudukurikirana ku mbuga nkoranyambaga zacu wanditse Nzuri Market, haba kuri social media zose, zaba Twitter, Instagram, Facebook ndetse na YouTube, wandika Nzuri Market. Dufite kandi na website ujyaho wanditse w, .nzuri.rw, bityo ukagenda ubona indi mitungo yose tugiye dufite kuri izo mbuga nkoranyambaga zacu zose. Ntiwibagirwe gukora subscribe kuri iyi channel, bityo uzagenda ubona amavideo menshi tugenda dushyiraho y'imitungo igiye itandukanye, ndetse unayisharinge iyi video abantu benshi bayibone, bityo abantu bashaka kugura ahantu heza nk'ahangaha niba cikanwe. Iyi nzu iherereye i Masaka, hafi neza y'ibitaro by'Abashinwa, kandi iri hafi ya kaburimbo. Twebwe twitwa Nzori Business Group Limited. Tugane kuko ugeze iwacu umukiriya wese ahita aba umwami. Tuba dufite amazu nyine n'ibindi byose y'imitungo yose itimukanwa tuba tubifite. Twebwe twitwa Nzori Business Group Limited.